Mwiriwe neza mwongeye kwirirwa in SF Media TV nk'ibisanzwe. Uyu munsi ndashaka ko tuganira ku nzira z'ubwiru mu bwami bw'u Rwanda. Nje mugiye kubana muri kino kiganiro ni Kubwimana Jean Claude. Stay on touch. Abanditsi ku mateka y'u Rwanda benshi bemeza ko ubwiru bwari itegeko nshinga ryaturutse ku Mana y'u Rwanda ritashoboraga kuvugururwa cyangwa kwicwa ngo birangiriraho, byagiraga ingaruka byanze bikunze ku gihugu. Padiri Alexis Kagame yanditse ko ubwami bwiru bwabaga ari ibanga ryabangirwa ingata, bivuze ko nta muntu n'umwe wagombaga kumena ibanga ry'ubwiru. Ni ukuvuga itegeko rihambaye ryategekaga ubwami n'u Rwanda. Abiru bari abantu babaga barahawe ububasha bwo kubaka amabanga y'igihugu no kuyarinda. Nibo batumaga ubwiru buhererekanywa hagati yabo ndetse n'abazabakomokaho babifitiye uburenganzira. Mu mwaka w'1945 bitegetswe n'umwami Mutara Rudahigwa, abiru bahawe uburenganzira bwo kubwira ubwiru Padiri Alexis Kagame akabwandika, kubera ko benshi muri bo bari bamaze kugera mu zabukuru. Hakurikijwe uko ibintu byari bimeze muri kiriya gihe, ubukoloni bwari bwarazanye amashuri, bityo basanga byaba byiza ubwiru bwanditswe bukabikwa neza kugira ngo butazazimangana abasaza bamaze gutabaruka. Ubwiru bwari bugabanyijemo mu byo abanyamateka bise inzira. Mu gitabo cya Marcel afatanyije na André Coupez banditse bamaze guhindura igitabo Inganji Karinga cya Alexis Kagame cyitwa La royauté sacrée de l'ancien Rwanda. Texte, traduction et commentaire de son rituel, Tervuren, MRAC, 1972. Ugenekereje mu rurimi rw'Ikinyarwanda wavuga ubwami bwiru bw'u Rwanda rwa kera, inyandiko, ubusobanuro no gutanga ibisobanura ku mihango y'ubwiru mu mwaka w'1972. Berekana ko ubwiru bwari mu nzira 17 ariko ngo zari 18, uretse ko inzira yitwa inzira y'amapfizi yo itabonetse muzo Alexis Kagame yahawe. Ipfizi ngo zari zifite agaciro gakomeye mu birango by'ubwami bw'u Rwanda, nk'uko Mukarutabana Rosemary yabyanditse ku kinyamakuru gakondo.com. Inzira zagereranywa n'imirongo ngenderwaho ya politiki mu bihe runaka. Urutonde rw'inzira z'abiru rwari rugabanyijemo ibice 5. Reka mbanze ngusobanurire zino nzira. Hari inzira ya mbere ariyo nzira ya Gicurasi. Iyi yari inzira abanyarwanda batangiraga icyunamo cya Gicurasi, kuko uku kwezi kwari ukw'amakuba mu Rwanda rw'ahambere y'abazungu. Inzira ya kabiri yari inzira y'umuganura. Abanyarwanda barishimaga bakicara bagasangira umusaruro bagezeho. Inzira ya gatatu yari inzira y'umuriro. Inzira ya kane yari inzira y'ubwimika. Inzira ya gatanu yari inzira y'ishora. Inzira ya gatandatu yari inzira y'urwihisho. Inzira ya karindwi yari inzira y'urukungugu. Inzira ya munani yari inzira ya Kivu. Inzira ya 9 yari inzira y'imihigo. Inzira ya 10 yari inzira y'inzuki. Inzira ya 11 yari inzira y'umuhekenyi. Inzira ya 12 yari inzira yo kwasira. Inzira ya 13 yari inzira yo kwambika ingoma. Inzira ya 14 yari inzira y'inteko. Inzira ya 15 yari inzira y'inkiko yabyaye umugaru. Inzira ya 16 yari inzira y'ikirogoto. Inzira ya 17 yari inzira y'urugomo. Izi nzira zose mvuze haruguru z'ubwiru zari zigabanyijemo ibice 5 hashingiwe ku ngingo runaka z'imigenzo yakorwaga ibwami. Reka tuzigabanye muri izo nzira z'ingingo. Iya mbere yari inzira y'ubukungu, yari irimo inzira y'ishora, ikabamo inzira ya kabiri ariyo inzira y'umuganura, ikabamo inzira ya gatatu ariyo nzira y'urukungugu, ikabamo inzira ya kane ariyo nzira ya Kivu, ikabamo inzira ya gatanu ariyo nzira y'inzuki, ikabamo inzira ya gatandatu ariyo nzira y'umuhigo,
ikabamo inzira ya karindwi ariyo nzira y'umuhekenyi. Indi nzira ya kabiri yari igice kigendanye n'umutekano, ikaba yari irimo inzira ya munani ariyo nzira y'inteko, ikabamo inzira ya cyenda ariyo nzira y'inkiko yabyaye umugaru, ikabamo inzira ya 10 ariyo nzira y'urugomo, ikabamo inzira ya 11 ariyo nzira y'urwihisho, ikabamo inzira ya 12 ariyo nzira y'ukwasira, ikabamo inzira ya 13 ariyo nzira yo kwambika ingoma. Inzira ya gatatu yari yo ku gice kigendanye n'ubutegetsi, hari harimo inzira ya 4 ariyo nzira ya Gicurasi, hakabamo inzira ya 5 ariyo nzira y'ubwimika, hakabamo inzira ya 6 ariyo nzira y'ikirogoto, hakabamo inzira ya 7 ariyo nzira y'umuriro. Ubwiru kandi bwashyizeho mu byiciro hashingiwe ku bihe byarangaga ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda n'ibindi. Ingingo ya mbere, inzira yari ishingiye ku bihe zari ebyiri, ariyo nzira ya mbere ya Gicurasi n'inzira ya kabiri y'umuganura. Inzira ya kabiri ishingiye ku migenzo y'ibwami yari inzira ya gatatu ariyo nzira y'ubwimika, ikaba inzira ya 4 ariyo nzira y'ikirogoto. Inzira ya gatatu, inzira ishingiye ku gusimburana kw'abami n'amazina yabo ku ngoma. Ayo mazina twayagarutseho harimo Mutara, Kigeri, Mibambwe, Yuhi na Kirima. Inzira ya 5 y'ishora, inzira ya 6 y'inteko, inzira ya 7 y'umuriro. Inzira zabaga zishingiye ku bintu runaka biba bitateguwe. Inzira y'inzuki, inzira ya 7 ariyo nzira y'imihigo, inzira ya 8 ariyo nzira y'urugomo, inzira ya 9 ariyo nzira y'ukwasira, inzira ya 10 ariyo nzira yo kwambika ingoma. Inzira ya 5 ari nayo nzira ya nyuma yari ishingiye ku biza kamere cyangwa ibitero by'abanzi. Hari harimo inzira ya 3 ariyo nzira y'urukungugu, hakabamo inzira ya 4 ariyo nzira ya Kivu, hakabamo inzira ya 5 ariyo nzira y'umuhekenyi, hakabamo inzira ya 6 ariyo nzira y'inkiko yabyaye umugaru, hakabamo inzira ya 7 ariyo nzira y'urwihisho. Iyi nzira y'urwihisho yabaga igihe iyo u Rwanda rwabaga rwishe umwami w'igihugu cy'amahanga. Muri make, aya mateka agaragaza ko ubwiru bwari itegeko rikomeye ryagenaga uko abanyarwanda babagaho buri munsi, kandi rigafasha mu kugena no kubahiriza inshingano za buri wese mu buzima bw'igihugu. Ngayo nguko amateka y'ubwiru. Abantu benshi bagiye bambwira ngo nzabaganirize ku mateka y'ubwiru. Uyu munsi nari nabateguriye kubasobanurira inzira amateka cyangwa ubwiru bwanyuzagamo kugira ngo buyobore cyangwa bushyireho amategeko ngenderwaho. Mu mateka ataha ajyanye n'ubwiru nzabagezaho inshingano z'abiru ndetse n'amoko bagombaga guturukamo, kuko atari buri munyarwanda uwo ari we wese washoboraga kuba umwiru. Iyi yari SF Media TV nk'ibisanzwe. Wakomeza ugakanda subscribe, ugasharinga, ugashyiraho na komenti, nkakomeza nkakugezaho amateka agiye atandukanye. Niba ukunda amateka koko, stay on touch. Ndabakunda.